None wewe ukuntu ugenda ugira amagambo? Umunwa mabi. Njyewe narakubwiye ati uyu muntu w'imbwa nabonye icyo ubura ni umurizo. Sawa. Ati gute? Oya nyine, wowe ntukarabirenze kure. Hagarara nkubwire rero. Man, bamubwire. Deal twavuganye, twaravuze ati twigira du twari twapanze, turavuga ati Pride ntabwo kari akazi agomba kukamenya. Nose ubundi niba yarakamennye ni ibintu birenze? Oya, nawe ujye ureka amagambo wumvishije. Hagarara wumva, ariko narabikubwiye ati njye nakubwiye ati iriya deal twari twapanze ntubibwire Pride. Akazi rero nakurangiye, wagira ugakora wenyine, amafaranga wajya wenyine, uragenda uhereza cya kigore cyawe. Ubundi kiriya kigore cyaguhaye inzara, man. Umva bro yanjye, hagiye ndicundeba mana we, dore ibidemo ndaga rirafise iwana. None se man? Mvubwire, nguriza icyatanu aho ngaho. Nta biceri mfite, man. Hari agashinga ndi gutegura, ariko Nta nza biceri mfite, man. Mfite agashinga ndi gutegura ko guteka amandazi, wowe tuza turanacana wowe. Urimo ufite inzara cyangwa utama irindazi. Urimo uransaba amafaranga ukanyibutsa iri demu ryanjye, bro. Ubu reba nk'ubu baba bantumye kuvoma, urukuru ruraryamye ubu ngubu. Aka ni akarengane. Pride, Pride, Pride! Nk'ubu ngubu baba bantumye kuvoma, reba araryamye. Ubwo se uryamiye iki? Aho kugira ngo nyaguhe aho iri demu ryanjye nkagenda nkicundeba. Ahangaha mbabwire umumani, nimba baragutayemo umudayimoni w'ibyo bintu, umubwire ni wowe bamubwire. Niduhura nzaguteza abajama banjye Oya. bakubita none. Njyewe aba bajama bawe niyo bankubita, ariko nicundebye kuri demu ryanjye ntabiba birenze. Gusa. Ubwenge bwawe ni nako utekereza. Nose ubu nta handi hantu ufite akajob, man, ngo? Man, genda mubwire tujye kujya kwa Pride, tumubwire ko twabonye akazi turi kunatamira. Pride na yarakubiswe Yaranyaye. Nta n'iryaka afite. Nose ubwo tubigenze ute? Tugende tumubwire ati rero tugiye kugenda tumubwire ko job twabonye irenze kandi yinjiza. Uretse nanjye njye nzaza mdyama mfunge icyumba cyanjye, nta muntu uzaza unkomangira ngo mufungure, uretse. Pride tugiye kugenda tumucakaza, tugiye kugenda turebe hari amafaranga ejo bundi yari afite, twarayamwibye. Niyo mpamvu yakubiswe, turiya tumucaho tugaseka. Kunyabiza kumenya uko ushaka. Njye none reba baba bantumye kuvoma, wowe uraryamye ubu uryamye. Utavoma. Umire. Utavoma kubizi ko umwana si uvoma umukuru kwa kasi cyawo, umwana akavoma ntabwo ubizi. None se njyewe Jya kuvoma, reka kunsa kuza. None se njyewe ubundi wowe wagiye? Hasi ko abana b'iyi minsi basigaye basuzugura. None se Ubu nta n'isoni ufite, urimo mbwa ngo ujye reba kuvoma. wowe uraryamye njyewe. Ntaryama, ntaryama. Ubwo nanjye najya nkusuzugura ngo? Ntaryama, uzibeshye noneho nkwereke uzi ko ibintu hakuba wabaye utesha. None Uri se kumva wabaye umusore, uri ngaho reba kumva. njye ngiye piriya, wowe usigaye uryamye, uryamiye iki se? Ubu usigaye ujya koga wabona uhaje utuntu tw'udusatsi tubiri ukumva uri umusore. Uriya mujama njye yaranyumije mubwira. Ariko naramuka abimenye azica igini. Pride mwaramwice mwa. Ibyo Umva ntabwo sha. nabyemera. Iyo mikino y'abantu yijyana, jya kuvoma niba udashaka kuvoma, kandi nabwo umbwire ngo ntabwo ushaka kujyayo nkwereke icyo Njyewe ngukora. ntabwo njyayo, njyewe ntabwo njyayo. Ubushobozi gukina. None se wowe uraryamye? Urajyayo. Njyewe ntabwo njyayo njyewe. Umuntu ukinisha ntabwo umuzi. Njyewe ntabwo njyayo. Ngiye noneho kwinjira mu nzu amasegonda 2, ngaruke musanga hano noneho nkwereke. Njyewe ntabwo njyayo. Wigize ibigisha Njyewe uzi ko ntabwo wagira ngo njyayo. Twaragiye turamwiba, turahenengeza tubabwira. Shobora ahantu. Kwa mukaritasi ngo ntabwo ujya kuvoma. None se njyewe Ngo ntabwo ujya kuvoma, yambwira ngo ntabwo ujya kuvoma, ngo ntabwo ujya kuvoma. Wowe umaze kumva uri umusore ku buryo utajya kuvoma, wajya kimara gusa. Ubu ngubu cya Pride wasanga kigihennye, reka nze nyihamagare. Usanga kiryamye, Imana imuhamagara. Reka nze nduhamagare numve. Ntabwo se iracamo? Gucamo iracamo. Alo, alo. Ntabwo arayifata sinjye. Pride, alo. We Pride, twari tuje kukureba, gira vuba ahubwo. Ariko ya gahunda nyine, njye na Kidumu dufite gahunda yo kukubwira wowe ngwino tukurebe. Ahubwo turagutegereje. Gahunda irimo ibiceri. Gahunda zanyu ko nziza, hari ibintu biri aho. None ntabwo ari nka bya bindi bya cya gihe. Wewe ngwino tuvugane gahunda yunguka. Nimba udahari utubwire twigendere. Naribi, reka nzi, ariko muranzana mwinshi, buri wese ndahita mumerera nabi. Utazagira ngo ni Mbitekerezeho neza kuko uhamagara muza mubwira. Ubundi twiga ntabwo twingengera amabyo kujya ku gitiyo. Niba utabishaka ubyihorere. Sawa, ngwino nyine. Turagutegereje. Twe twamubwiye uriya mujama man aba ashaka kwigira umuntu wahaye. Sha, njye mbamubwire, aba ashaka kwigira umuntu wahaye. Ngewe twebwe ntabwo twinginga man, nataza abyihorere. Niba ufite gahunda niwe zirungukaho, ariko ari kwanga kuza man. Nabyo ni ibikorwa. Man, mbabwire Pride man, iyo nshaka kuza mu gipfunsi kimwe. Naje mwana, mureke kunsakuza mwumva. Ndabona kinaje. Noneho mwahereye nkibaza impamvu numvaga niruma. Ukiryamye? Nk'umugabo araryama akageza izi saha man. Naryamye wanyu. Nawe usigaye. Ubambwire Pride. Sha man. Deal Umunsi twari nararyamye ntinze mwana, uzi ko Eka. naryamye saa 3? Ngiye ku buryo mba saa 12 n'igice. Nyana y'imbwa ngo ni petit frère nayo ibyutse ntesha umutwe. Aho kubona petit frère rwarambikanye. Mwana, uriya murezi mwana aranyiyunguza. Duturutse hariya haruguru twumva induru. Nimba yumva amaze kuba umusore, ahubwo nshaka kuzamukubita umunsi umwe nkamuturitsa. Nose man, iyo phone uyitungiye kimwe? None. We muntu aguhamagara, kuguhamagara phone yarinze icamo inshuro zingahe turi wayifata? Utarayifata bana. Ubwo phone uyitungiye icyo wayiguriye? Phone yanjye man ntabwo ariyo kukwita phone yanjye se, niwe nayiguriye. Nose. Ahubwo Muri kido ibyo bya telefone yanjye. Uba ubona Ubwira ayo manjwe yawe. Ubona Pride atameze nk'igicucu man. Ntabwo ari amanjwa man. Twebwe ni twari tukuze. Iki gicucu cyaho. Oya, nuko nari ndi kwiganirira nawe ubundi. Nawe wari uganiriye nabi. Mwana, Aho kido nawe ntabwo ukuntu umuntu uhinduka. Nuko aribwo mbyutse mba nkututse nkaguha ntuza ashaka. Banza umbwire rero ngo bimeze bite? Rero twari dufite gahunda nyine, twari tuvuze ati twari tuje hano ngo nyine tugurize 500, ubwo nyine numva tujya turacuruza amandazi tuzagushongesha. Ntuzi uko 500 n'amafaranga. Ibyo nibyo bintu bituma inkura mu buriri. Ako nyine. Man, mbwira ibikuzanye, ureke kunesha umutwe. Nose ntabwo turi kumwe man muri iyo deal. Mbwira ibikuzanye, ureke kunesha umutwe. Nahede mu 500 reka kikuvisha amatama yombi, nta n'isoni. Ntuzi kido, kandi narabikubwiye wowe na byawe na Pride. Pride man ni umuntu utajya wumvikana. Oya, oya. Vuga ibintu bizima, waruje kumbwira iki? Yewe, twe tugurize 500 nta kibazo. No. Reba umuntu yabuze n'icyunzwe izi misozi dutere kugira 500 uzayanyishyura uyakuye he? Ntuzi kido, tugiye gucuruza amandazi. Ndayakugurisha, ngaho nshimira, ngaho genda ucuruze, irukanka. Mubwire rero Pride, ibyo niba byanze rero ubu tugiye kukurangira akandi kajob. Ngiye kurangira job, urumva umuzigo wa danger. Yumuhera kuri ibyo miliyoni zingana? Nta miliyoni ntazo. Njye reba nk'ubu baba bari kuntuma kuvoma, ubundi wo nanjye ntabwo njyayo. Ubwo erega Pride araryamye ngo bantumye kuvoma, ibyo ntabwo nabyemera. Kare uretse babura amazi yo gukoresha, nanjye ndahita ndicara hano mbahime, ntabwo najya njyewe nemera. Iyo job ihemba 60,000. Urayanga? Bagahanga 600 kuvuga n'ibinwa bibi. Akumana Se umudamu. Bagahembwa uburozi wa gicucu we, 60,000 n'amafaranga wakorera ukaba Akumana umugabo. Nose. Nose wagenda ugatura. Okay, narebe ni ugukora iki? Uhora bimenya uhageze. Ni ugukora amasaha angahe? Umunsi wose urakora. Ugataha nimugoroba. Kuryama. 60,000. Kuryama none, kuryama muri orere kunumva nta birimo, waryama ute? Nyine. Ubuse wakorwa umunsi wose utaryamye? Akumva ubwenge buke. Ku 60,000, ah, ngo ni imana. Ubu si 60 wayanywera iminsi ingahe? Tuvuge ugiye mu kabari ufite 60,000, ntiwara yose yanywereye? Nose ubwo utavuga ko ako kazu kanze mwa. None se nk'ubu ngubu. Wese wakemera? Neza, twigendere. None se- Niba atagashaka twigendere, ntabwo twigendera amabyo kujya ku gitiyo ibyo byose tubishaka. Amabyi ninde? Ntabwo ko kireba. Tuve kuri ibyo ngibyo wenda by'amabyiye, n'ubundi nashaka yarya. Ntabwo nagenda. None ubundi reba ngo araryamye, buriya ngo ntabwo najyayo. Niba ibyo by'akazi kanyu mubona ari uko bimeze, mwumvira ahantu umuntu ataye. Nose ako kazi ntabwo Si ugakora. ubwa mbere, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa nyuma. Mu ntereye umwanya mwayimara. Kunnye ibishyimbo bakuri. Reba aho agahambira. Ntabwo njyayo, ntabwo njyayo. Aza nirukanka ngaranduta, ibyo ntabwo nabigenda. Nyine ubwo Mba se turabikora, nta ahubwo kibazo. Mwumve, nta muntu wanguriza senyese nkigurira mega man. Senyisa se, senyisa. Waje tukajya gukorera ibyo 60,000 ku bashuri kawe kamwe. Ngwino tugende. Urangurira mega? Ntazongurira. Nta Mugende rero, mumve mutahe. Sawa. Uzongera kuduhamagara ko kireba. Yirukane. N'uturebe isura ikanyariye nko mu nda y'umukecuru gusa. Ntabwo imbwa nkahura nazo. Reba sha. Ubundi uyu mukaritasi agiye kuzana amazi ari. Ntabwo njyayo, ahubwo hari umunsi umwe nzamukubita nkamutendeka. Asuye kuri kwitonganya, byagenze ute? Ngo bari kuntuma kuvoma ye, ngo reba Purayidi araryamye, anumye kuvoma agiye. Tujya kuvoma none wakicaye hano. Ntabwo najyayo. Rati ibintu wavuze nibyo, Burayidi ntakagushuke, araryamye. Uriya mujama akunda kuryama shamani, ntakagushuke. Rasi sibyo ratakide ibyo mvuga. Sinabwo wajya, ngiye kugenda ndamukubita, arabona aho mbera akagiranye neza. Ubundi ntabwo mubizi mwebwe, njyewe ni njyewe tubana, ntabwo mubizi. Karitasi mwawe, karitasi ngo ntabwo wajya, ngo ntabwo wajya. Wanna get you right now, yeah. Need to take me like bomb, yeah. Heart gon' speed so go splash on my baby, yeah. Wanna get you 당장, yeah. 매일 했.